gahunda ekupe yazanye zo kuduha ibitabo bya Nirasi na Icyasi no kuduha ibyo dukaramaza activity n'ababyeyi bakadufasha tugasubiramo n'amaciya twigiye tumaje ku iyo tunaniwe gahunda ukuntu iyo wenda wishe ikintu cyawe gikoze ntabwo bakubwira ngo yango bibi barakubwira correct cyangwa incorrect waba wananiwe batica gakiraho na jaza cyangwa chia cyangwa song kindi nuko amasomo yacu aza neza nakuvuga ngo twabuze ibitabo tubona ibitabo byo gusomeramo za activity dutana mu rugo tugasoma nkunda indirimbo nyine batwigisha nk'iyo twaba turuse tukazishyiraho nyine tukaruhuka ngakunda n'imyitozo baduha no dutabo twa activity books iyo tugeze mu rugo dukora imyitozo irimo kandi bakatwungura n'ukuntu tugomba kubikora neza nkunda chia baduha iyo dukoze neza ibyo baduhaye ikindi nkunda activity book baduha nk'umukoro wo gukorera mu rugo ababyeyi bacu bakadufasha nkunda chia zituma tutaruha iyo tuyiririmbye turimo twiga bituma our mind ziba refresh.